Shiti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro tayi ntambwe mu nzi mworozi ndiza nashidikanya ko awuri ukomeje kumererwa neza twateye agatebe twicaye mu murima nta gatebe twateye ariko twicaye mu murima ntabwo ari ubunebwe ahubwo ibyo tugiye kuganira twabyicaye tugiye kuganira ku buhinzi bwa sweet melon ni igihingwa kitamenyerewe ariko ni igihingwa cyiza ziko neza tujya gusoza ikiganiro wagikunze ndetse wanumvishe ko ushobora kukibyaza amahirwe ukaba wagihinga ikiganiro cy'umunsi cyo tugiye kugaruka tubyoganira ubuhinzi bwa sweet melon ese ubundi sweet melon ni iki igihingwa kimeze gute kera hehe gishobora guhingwa ku butaka bumeze gute ibyo byose n'ibindi bibazo twajya gusoza ikiganiro wamaze kubisobanukirwa icyo usabwa uba ukimenyereye ni kimwe gusa ni ukubana natwe ukicana ikayi n'ikaramu kuko dushobora gusoreza ku kizami ntawamenya tubahe ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi ngendi Eric Aje ikiganiro cyo ni uko nabikubwiye n'iteye intambwe mu nzi mworozi Urabaho neza bro no? Urabaho cyane. Amakuru y'imisi. Amakuru ni meza cyane. Mumeze mute muri Rwamagana? Turaho turakomeye tumeze neza. Muraturusha iki? Turarusha akavura. Akavura. Karahe kaguye twari tugakeneye akavura kaguye. Yego. Rwamagana se uretse akavura muturusha ku bundi buzima muhagaze mute? Ubuzima bumeze neza. Ikindi tubarusha turarusha greenhouse. Yego. Greenhouse turazarusha. Ikiza cya greenhouse ni ikihe agronome? Greenhouse ni ahantu heza ho guhingwa. Ni ahantu heza ho guhingwa kuko urumva ni ahantu uhingamo igihe cyose ushakiye. Ntabwo tujya tuvuga ngo twabuze imvura ngo ahingwe izuba ryabaye ryinshi. Ni ahantu hagufasha guhangana n'ibihe? Ni ahantu hagufasha guhangana n'ibihe mu mpeshyi urahinga no mu mvura ugahinga. Yego. Nundi niyo tugiye kuganira ariko tugiye kuganira ku buhinzi bw'igihingwa abantu benshi batamenyereye ni sweet melon. Yego. Sweet melon turagira ngo uyibanze udusobanurire uyishushanyiriza wa muntu uyumvise bwa mbere cyangwa wayibonaga atanayizi. Yego. Sweet melon ni iki? Urakoze cyane. Sweet melon ntabwo abantu benshi bayizi. Nyishushanije intereye hasi. Ubundi ni uruyuzi nk'uko watera uruyuzi rw'igihaza gisanzwe. Yego. Nirwugura ukaza ukarushyira mu buhumbikiro. Ukinaza. Yego. Wamara gushyira mu buhumbikiro ugakuramo ugatera urabona hano twateye ku munsi wejo. Umunsi wejo nibwo turiye dutera izi ni sweet melon twateye. Urabona yuko zikiri ntoya. Urabona ko hejuru ni nkuru y'uzubirebye rusanzwe. Yego. Hanyuma se turaza kubigeraho uko dutera uko dukurikirana kugeza cya gihe umusaruro ugereye ku isoko ahubwo se imerite rese ni igihingwa kerera igihe kingana gute umusaruro wawo se hari abantu bashobora batabizi barasoroma wera mu bukuzimu wera hejuru bigenda birakaze cyane dufashe n'abana b'i Kigali ubundi sweet melon uyirebye imaze gukuraho mukanya turaza kujyaho zeze uraza kuzibona uyirebye ikiri ntoya inazamuka n'uruyuzi rusanzwe nk'uko uruyuzi rukura rukajya hejuru rukarandaranda yego twebwe rero muri greenhouse tuzizamura hejuru ruba ari uruyuzi nk'uko hari uruyuzi rusanzwe ukabona n'uruyuzi yego none iyo umaze iyo rugeze hejuru rwera nk'uko igihaza kera ukabona ni igihaza nituza kuzigeramo urabibona ni igihaza nk'uko wabona agahaza kibumba bumbye karibumbabumbye ariko inyuma kakamera nk'agapira gaharaze niko kagitandukanya n'igihaza gisanzwe ugira ngo ni umupira ubanze neza wabanzwe n'umuhanga akawuhindoda akagenda awuharaga neza noneho byarangira iyo usatuyemo imbere ugiye kuyirya isa na oranje ibara rya oranje ryiza yego kandi kakaba gahumura neza k'umuntu ukunda akantu k'urubuto gahumura namubwira ngo azarye sweet melon yego aho ga sweet melon rero gahumura neza karyohereye gasa neza niko tugiye guhinga yego hanyuma noneho tugiye mu murima tugahinga dute ariko mbere yuko tugahinga gashobora kwera ahantu hameze gute kakwera ku butaka bumeze gute sweet melon kugeza ubu ni igihingwa kiri approprie cyangwa se kigenewe guhingwa muri greenhouse kuko urumva ni igihingwa kirandaranda bisaba ngo uribuze gusaba imyuka nk'umwana w'i Kigali nyine biri bukuvune dore twebwe tuba twarabimenyereye kubera twirirwa twicaye ariko nawe mu murima ni karibu tuwe nawe twaguhaye ubwene murima ni ukuvuga ngo ahantu kera ni igihingwa kiri approprie cyangwa se kigenewe guhingwa cyane cyane mu ma greenhouse yego hanze ntabwo mu Rwanda turatangira kugihinga
kuko ni igihingwa kikiri gishyashya kikigera mu Rwanda kitaramenyerwa cyane ni ukuvuga rero icyo gihingwa gihingwa mu ma greenhouse yego eh urebye niho kigenewe guhingwa noneho uko tugihinga rero ubutaka ubutaka ubundi nicyo kintu giherwaho n'ifumbire ikintu cy'ambere urabanza ugategura ubutaka ugahinga wamara guhinga ukaza gukora imitabo yego iyo uri kureba urabona muri greenhouse dufitemo imitabo itandatu iteyeho imirongo 12 ubuhano harimo imirongo 12 kuri buri mutabo hariho imirongo ibiri nko kuri kubirera yego iyo maze rero gukora ino mitabo uzana ifumbire y'imborera yego ugatera ugashyira mu mwobo ugacukura n'ubundi dutera kuri santimetero 40 yego ama drip line yacu cyangwa se tuno dutiyo uri kureba tuvomeresha ni ukuvuga ngo abanza dutiyo abanza ingemwe ugomba kubanza gushyiraho dutiyo kugira ngo umenye aho gatoboro kari kazamanura amazi kugira ngo ubumenye aho uri butere igihingwa yego none rero iyo umaze gushyiramo yafumbire y'imborera ifumbire tuyishyiramo dute ugenda uyoresha intoki twebwe abahinzi ntabwo twiganda ngo ntiwakoramo ifumbire hari abayifata nk'umwanda twebwe ahubwo ni ibyiza byacu ugomba gusa n'ibyo dukora aya wabivuze neza cyane tugaca umwobo tugafata ifumbire ku mashyi tugashyiramo twarangiza tugafata n'imvaruganda DAP mutesha DAP diamonium phosphate tukaza tugashyiramo igipimo tugira gute nko ku bigori tuzi ngo dukoresha agafunikizo ka fanta hari ubara intoki eshatu akagira atya akayora agashyirisha iyo fumbire hano kuri meloni ho bigenda bite ni kimwe rwose kugira ngo umuhinzi ataza gushyiraho kinshi ifumbire nyinshi y'imvaruganda gatwika igihingwa dukoresha ka gapfundikizo k'amazi cyangwa se k'inzoga tugashyiramo ubundi twarangiza tukavanga ariko preciso maze nukomeza ku nzoga baramenye ntibakazijyane mu muriro umuhinzi ntiyahinga ya ari kwaza gapfundikizo gusa cyangwa fanta cyagacupa k'amazi cyangwa amazi yego noneho tugashyira ariko ubundi muri rusange tuvuga amagarama 20 yego ushyizeho amagarama 20 ubushyizeho yafumbire mvaruganda nziza nta kibazo bitwaje yego twafashe yafumbire tumaze gushyira mu mwobo ifumbire twakoresheje ni urushyi twakoresheje amashya abiri ukayora ugashyira tumaze kuyishyira mu hanyuma igikurikiraho ni ikihe gikurikiye nta muhinzi ujya utera yakoresheje imvaruganda adahojeje ubutaka tuhita duhoza ubutaka guhoza ni gute ni ukuvuga yafumbire y'imvaruganda tuyivanga na yafumbire y'imborera tukanafangamo n'itaka kugira ngo niduterekamo igihingwa kitaza gushyimiza kubera kuba cyagize cyahuye na yafumbire y'imvaruganda kuko ifumbire mvaruganda iratwika n'ifumbire y'imborera yitarahora nayo yatwika igihingwa niyo mpamvu tuvangamo n'iryo taka kugira ngo tube dufite ya mvange nziza tuza guterekamo igihingwa cyacu kikumva cyishimye yego twamaze kubikora ifumbire yacu twayishyize mu mwobo twanahojeje ubutaka tujya gushyiramo ingemwe tuzanye urugemwe hanyuma biragenda bite urugemwe turaruzana tukarukura ku gatreye tukaza twarukura ku gatreye tugaterekamo hano dufite imbuto twaraye dusaguye tutateye reka tureka nkwereka ku gatreye ukuntu ziba zimeze duhereza ku gatreye aduhereze nkwereka ukuntu imbuto ziba zimeze nka zino treye cyangwa zirangiye mu mazi ziteguye igihe kingana gute izi ngizi izi mbuto ntabwo zitinda mu cyumweru ziba zimeze icyumweru kimwe bivuge mu minsi 20 birahagije kuba wateye sweet melon ni igihingwa kitagoye cyane ntabwo kigoye yego hanyuma ingemwe zirahari zabonetse tugiye gutera izi ni ingemwe noneho nimba ufite ingemwe urakuramo rumwe uri kureba ukuntu ruvamo twakoresheje pitmos twakoresheje pitmos mu kuzihumbika pitmos ni bwa butaka duhumbikamo bwabugenewe bwo gukoreshwa bwo guhumbika nta impamvu dukunda gukoresha pitmos ukoresheje rino taka ukarishyira mu gatoboro ka kano gatreyi kacu ryabumbira cyangwa rigafatana ariko ino pitmos ireka amazi akagenda amanukamo yego rero mu gihe cy'itera dufata runo rugemwe rwacu nk'uko ndukuye hano mu gatereyi uri kubibona warangiza ugacukura wa mwobo wacukuye washyizemo ifumbire warangije guhoza ifumbire noneho ugafata runo rugemwe rwacu ukagera gute ukaruterekamo ukarushyira mu mwobo noneho ukongera ugashyiramo
uriya kirazira gutera urubuto ntuse nkaho utsindagiyeho kubera yuko ruhita rwuma iyo umaze gutera urubuto usa nk'utsindagiyeho gakeye yego hanyuma rero sweet melon zacu zimaze kugera mu murima zageze mu butaka aha niki kigikurikiraho niki umuhinzi agomba gukurikizaho iyo umaze kugeza rero imbuto zacu mu butaka wateye ugomba kwita cyane cyane ku mazi kuko ino nzu ntamvura izageramo iyi greenhouse ntamvura igeramo ni ukuvuga ngo rero biba bisaba noneho ko wita kuri ano mazi ukajya uvomerera regulieroma cyangwa se mu gihe gihoraho nimba ari mu gitondo na nimugoroba ukamenya yuko uri buze ugashyiramo amazi ikindi kiba gisigaye ni ukuzimenera kumenera ukamenya yuko ubutaka butabaye compact cyangwa butafatanye ukumva ko ubutaka bugize gute bworoshye ku amazi ko ari kwinjira mu gihingwa ku gihingwa neza yego ikindi kiba gisigaye ni ukurwanya indwara n'ibyonyi yego turaza kubigeraho hanyuma ku kijyanye n'amazi nka watermelon zisanzwe tuzi ko ari igihingwa nacyo gikenera amazi n'izi melon nazo zikenera amazi ese ni igihingwa gikenera amazi ku buryo bwinshi gikenera amazi cyane cyane igihingwa gikenera amazi mu buryo mu rugero ariko ubundi buriya muri greenhouse ikintu cya mbere witaho amazi ureba yuko atabaye menshi kuko buryo igihingwa cyose iyo kiri mu mazi menshi ahahita habaho icyo bita acidifix cyangwa se kubura umwuka igihingwa gikenera umwuka mu mizi ni ukuvuga ngo ushyiramo amazi atari butume hajendama ku buryo cy'igihingwa kitaza guhura n'iyo ndwara bita acidifix kugira ngo kitabora imizi kubera yabuze uko ikurura imyunyungugu n'ayo mazi biba bisaba ngo umenye ikigero cy'amazi ushyiramo ni ukuvuga ushyiramo amazi aringaniye atari butume igihingwa kizabura cyangwa ngo gihore ahantu hatose mu cyondo hagomba kujyamo amazi ariko ubutaka ukaba wabukora urabona nkabona ubutaka urabona buraseseka ni uguhehera burahehereye yego hanyuma tumaze gutera hano dukeneye kubagara yego nibyo nahoze mvuga kumenera ni ukuvuga turabagara tukahakahora horoshye ubutaka bukoroha ukanamenera ibyo bikorwa mu gihe kingana iki twamaze gutera nk'uyu munsi dusoje gutera igihe cyo kumenera bizagera ni iminsi ingahe nk'uko uri kureba ino green yacu ubu nta cyatsi na kimwe kirimo ariko ubu nyuma y'icyumweru nyuma y'ibyumweru bibiri ibyatsi biraba bitangiye kuzamo rero muri icyo gihe niho dutangira guhita tumenera kugira ngo na bya byatsi tubikuremo kugira ngo ahatazamo ibyatsi byinshi hakabaho kompetisiyo cyangwa se guhanganira ibyagatunze igihingwa ahubwo bikitungira bya byatsi ari nabwo mu byumweru bitatu duhita tuzana amafumbire tugatangira gushyiramo muri greenhouse igihingwa tukimara kugitera dushyira mu byumweru bitatu dushyiraho ifumbire bita kane yego wari ukomoje ku kijyanye n'amafumbire dukoresha hari ibihingwa tumenyereye ko iyo tubagara usanga hakoreshwa andi mafumbire nk'amayire usanga ngo hari ikomeza uruti hari ituma amababi amera neza kuri sweet melon bigenda bite sweet melon nk'uko nakubwiye imvaruganda duteresha ni dap iyo tumaze kuyiteresha muri bya byumweru bitatu tuzana kane tugashyiraho kuri sweet melon kane ubwo ni calcium ammonium nitrate ni ifumbire abantu batarakunda kumenya gukoresha ariko abantu bakoresha ama greenhouse iyo fumbire turayikoresha cyane kubera ifumbire n'umuhinzi yako yabona ku buryo bworoshye bihari mu magoroteke wayibona rwose yego ukayishyiraho muri ibyo byumweru bibiri ni ukuvuga impamvu tuba dukeneye iyo fumbire ya kane urumva irimo calcium na ammonium na nitrate urumva concentration yayo irimo cyane ni calcium na ya ammonium cyangwa se ya handi turiza gukuramo nitrogen urumva igihingwa kiba kikiri gito tuba dukeneye yuko gikura kizamuka kigakura kandi kikagumana umwimerere w'icyatsi kibisi kuko igihingwa iyo cyajemo umuhondo cyangwa irindi bara ntabwo kiba kikiri umwimerere kiba cyatangiye guta umwimerere niyo mpamvu iyo fumbire iba ikenewe ufite umukunzi wa televiziyo y'u Rwanda by'umwihariko umukunzi wa tera intambwe tukiri kubana turacyaganira ku gihingwa ni sweet melon twaganiriye uko zihingwa twasobanukiwe ubutaka zeramo twabonye ko ari ibihingwa bikunda cyane guhingwa cyangwa kuri ubu ngubu bihingwa muri greenhouse ariko nk'ibindi bihingwa byose tuzi ko ibihingwa bishobora kugira uburwayi bishobora kugira ibyonyi ese kuri sweet melon
uko bigenda bite. Turacyari kumwe na agronome Nihabu Mugisha wa Geste. Aracyadufasha neza kudusobanura ndetse no kutwigisha kuri iki gihingwa. Wowe dukomeze tubane nta kindi usabwa n'icyo gusa. Tugeze ku kintu ugeze no gukomoza ku kijyanye n'uburwayi. Sweet melon ni igihingwa kirwara se zihurira n'uburwayi cyangwa ibyonnyi. Urabona imyungu cyangwa se ibihaza hanze ku murimo bisanzwe. Urabona ni igihingwa cyihangana kitarwaragurika cyane. Ariko ntabwo bivuze ko kitarwara. Ni ukuvuga na sweet melon uyirangaranye nayo yarwara. Cyane cyane indwara yahitizamo cyane ni fungal disease cyangwa se indwara y'uduhumyi. Ukabona nk'uruti cyangwa amababi yababutse. Iyo niyo ndwara yazamo kubera ko mu gitondo hano haba harimo ikime. Icyo kubera igihingwa kiba cyakoze transpiration cyahumetse. Wa mwuka cyagiye gihumeka kiduha ya oxygene yacu tuba dukeneye kizanaho ikime hejuru. Rero icyo kime utateye imiti mu buryo buhoraho byatuma kizazanamo kikazanaho ubwo burwayi bwo kuzanaho indwara y'uduhumyo cyangwa ariyo fungal disease mu ndimi z'amahanga. Yego, ku kijyanye n'ibyonnyi nta byonnyi. Ibyonnyi ntabwo biba byinshi. Uretse wenda nk'ubuhunduguru cyangwa arizo twita aphid zishobora kuzamo cyangwa se izo twita trips. Niyo mpamvu naho duteramo imiti kugira ngo bibe ari ibintu biri regereye Roma cyangwa se bihoraho kugira ngo za ndwara zitazaza zikadutera ugasanga ziratwangirije igihingwa. Yego, ku kijyanye no kuhira. Umuhinzi akomeza kuhira kugeza igihe asaruriye cyangwa hari igihe kigera ukavuga ati amazi arahagije. Nkuko nakubwiye hano haba hazamo ubushyuhe bwinshi muri greenhouse n'ubu uri kumva ko ubushyuhe burimo. Rero udashyizemo amazi byakamura ubutaka bukuma. Kandi igihingwa kiramutse kibuze amazi ntabwo cyashobora no kuvoma ya myunyu ngugu. Ya myunyu igitunga. Rero ugomeza kukivomera kurinda kigeze igihe cyo kwera kugira ngo ubutaka butuma igihingwa nacyo kikuma. Yego. Bitwara nk'igihe kingana gute kugira ngo dutangire gusarura uvuge ngo zireze? Ubundi sweet melon muri mu buhumbikiro twabonye ko zimaramo hagati y'iminsi 20 ziba zigeze igihe cyo guterwa. Yego. Uyu maze kuzitera rero uhereye umunsi watereye amezi atatu sweet melon ziba zeze. Amezi atatu ziba zeze. Ziba zeze. Yego. Cyagiye cyo kuzirinda tugezaho umuntu ashobora kuzirinda uburwayi bamaze kubona ko nta burwayi burimo cyangwa n'ubwaje waburwanyije birashobora uburyo ushobora kubwirinda. Uburwayi kubwirinda bwa mbere ni ugutera imbuto ubundi nzima. Iyo uteye imbuto nzima burya ni intango yo kubona umusaruro mwiza. Iyo rero ibizamutse za variyete niyo mpamvu abashakashatsi babaho bazana indwara variyete zirire zita zihanganira ku ndwara. Noneho ikindi kidufasha iyi nzu yacu twicayemo greenhouse. Iyi nzu nayo ubwayo ni kimwe mu bituma twirinda bwa burwayi. Kuko urumva bwa burwayi ntabwo buzazamo kubera yuko impamvu butazazamo iyi miriye twicayemo cyangwa se hano twicaye urabona hari control. Ntabwo hazazamo uburwayi bwinshi nk'uko hanze biba bimeze. Udusimba natwo niyo mpamvu nakubwiye ko dutera imiti yatwo. Hari igihe gashobora nk'umuntu agashobora gukingura akarangara agasiga akinguye kakinjira. Niyo mpamvu duhora tuvuga iyo ukingura ugira imwe uhita ukingura undi kugira ngo turwanye twa dusimba. Ariko hari igihe gashobora gucika kakinjiramo. Niyo mpamvu duteramo ya miti y'udusimba kugira ngo udusimba tutabamo twinshi cyangwa se tutazamo. Yego. Hanyuma rero ku kijyanye n'icyo wari ukomoje kijyanye n'ubusimba nawe ndabona bitangiye kwicara tuganira. Yego, ku bijyanye n'utwo dusimba cyangwa n'ubwo burwayi ibyo byose bishoboka wavuze ko hari umuntu ashobora kubyirinda. Ariko kandi hari n'amakosa abahinzi bashobora kuba bakora kuri abahinga. Ni igihingwa kitamenyerewe ariko hari abagihinga ibyo aribyo byose. Ni nk'ayo makosa ushobora watubwira umuhinzi ashobora gukora akavuga ati aha ngaha biramucyuye. Reka nkubere nk'urugero nk'ikintu gishobora kubaho nk'ikosa. Hari ikosa ushobora gukora utamenyereye sweet melon. Ubundi sweet melon ni igihingwa pollination yacyo cyangwa se kubangurirana bigoye. Uzihinze utabizi ushobora kuvuga ngo nahinze ukigendera. Ntabwo ushobora kubona umusaruro. Bisaba icyo twita pollination agent cyangwa se ibintu bigomba gufasha kugira ngo kubangurira bibeho. Bishoboke. Hano rero muri ino greenhouse yacu yo twatemo sweet melon
kugira ngo fecondation ibeho cyangwa se pollination ibeho kwa kubangurira kubeho bisaba inzuki bivuge tuzana umuzinga w'inzuki zimaze kugera muri cyageze atangiye kuzana uruyange hanyu inzuki ni dusimba tutoroshye tunaryana kakurya bikaba ibindi bindi none bivuze ko muzizana mu murima ni ibintu byoroha zizanwa gute ni uburyo nubwo buryo mukoresha kugira ngo azimo uburi abavumvu bagira uko begeka imizinga bakagira nuko bayizana bakayishyira ahari uruvumvu ni nako rero dushobora kwifashisha uwo muvumvu akatuzanira umuzinga ubwo urumva bisaba ko tuwugura tukawuzana tukawushyira muri greenhouse noneho akazabaho fecondation iyo yirangiye ashobora kugaruka tukamusubiza umuzinga we umuzinga umaramo imisinga tuhumaza migihe kugira ngo fecondation ibe kuko sweet melon urumva tuba dutegereje nibura ku indabo eshatu zo hasi zibanza ziba zibaye feco ubwo muzinga wamaramo nk'ibyumweru nka bibiri ushobora no kumazamo ibyumweru biruka gutorebamo cyangwa se ukanawurekeramo kugira ngo wigumireho mutiriwe ujya kurwana n'inzuki ngo zikurye yego hanyuma rero tugana ku musozo urumva iki ni igihingwa kitamenyerewe n'abantu benshi igihingwa kizamo cyakazamo no guhagika imizinga ni ukwegeka hari ibyo bavugaga ngo uramezinga niba ngo yabaye imyibano ni umugani ntazi neza ako kari agaciyemo ni igihingwa wumva gisa kitamenyerewe ariko numva no kugihinga bisaba ubumenyi ntabwo mvuga ko kigoye bisaba ubumenyi ufite ubumenyi ndumva ko bitakugora ntabwo byagorana ariko si n'igihingwa cyatanga akantu iyo mvuga akantu ubwo ni amafaranga umuntu yatera intambwe ya watera intambwe nk'uko ikiganiro cyitwa tera intambwe muhinzi rwose twahamagarira abahinzi bafite greenhouse gutera intambwe nkahamagara n'abanyarwanda cyangwa se abajya ku isoko guhaha nabo gutera intambwe bakakigura kuko ni igihingwa cyiza urumva ni igihingwa nitugera hahandi zeze ngire ngo uraza kubibona zigiye ziri ku bunini butandukanye ushobora kuzijyana ku isoko nk'izo twasaruye mbere ukabona umukiriya akakugurira ku kiro akaguha bibiri ku kiro cyangwa se akagura akurikije ubunini bwazo bibiri cya tanu n'igihumbi bitewe n'ubunini bw'uko zingana kuko urumva nuza kubireba uraza kubona ko zitangana zigiye zitandukanye rero bitewe n'ubunini ziragurwa bibiri cya tanu igihumbi bitewe n'uko ingana abantu badukurikiye ndababona bari muri za karikiratirise bakora imibare bakubeba rero amafaranga bakura yego reka gushimire rero agoronome twizere ko abahinzi mureberera muhorana nabo bakomeza gutera intambwe ni ukuri batewe baratera intambwe shuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro tayi ntambwe muhinzi mworozi twatangiranye kuri uyu munsi ndetse nashidikanya ko isomo ry'uyu munsi ryaringira akamaro kuri uyu munsi twigiye hamwe ku buhinzi bwa sweet melon ni ubuhinzi butamenyerewe cyane mu Rwanda ariko twabonye ko ari ubuhinzi bushoboka twabonye ko ari ubuhinzi bwiza bushobora guteza imbere ubukora twabonye ko ari n'ubuhinzi butanga umusaruro muranabibona ubu rero dusoza ikiganiro biransaba kuvuga amagambo make kuvuga amagambo menshi mfite iyi sweet melon mu ntoki bishobora kurangira navugishijwe reka ngushimire rero twabanye ikiganiro cy'umunsi nicyo twagarutseho twaganiriye ku buhinzi bwa sweet melon twabonye ko bihingwa twabonye ko uko bwera twabonye ko ari igihingwa cyiza gishobora gutanga umusaruro kandi ni igihingwa cyateza intambwe ugikora reka tuzahura ubutaha tuzahura imbere ya televiziyo zacu televiziyo Rwanda ikiganiro tayi ntambwe muhinzi mworozi cyo nakagaruka ngende Eric Jeje ariko ushobora kugira igitekerezo cyangwa icyifuzo ushobora kuduhamagara ku murongo utishyuzwa n'uwa minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi ni 2027 wanadukurikira kuri social media yaba Twitter ni Terintambwe ndetse n'iyange bwite ni Eric Jeje kangushimire tuzahura ubutaha.